Shalom, shalom, kubantu mwese mudukurikiye amazina ni Juliet nyibisanzwe tumusime hanyuma tuba dufite abatumirwa batandukanye. Rero uyu munsi cyangwa tubafitiye insanganyamatsiko cyangwa tujye kuganira ku bintu bitandukanye mu buzima busanzwe bigiye bivugwa. Bamwe mushobora mubyibazaho murabyumva ariko noneho mfite abatumirwa ari bubivugaho cyane. Insanganyamatsiko yacu uyu munsi iravuga ngo akenshi mukunda kubona ko hari igihe usanga wenda umusore ageje imyaka 50 cyangwa 45 atarashaka akavuga ko yabuze umugore, yabuze umuntu ufatika, se koko nta muntu uhari ufatika, ugasanga umukobwa nawe ni mwiza ariko akavuga ngo nta mugabo uhari, ese ngo yabuze umuntu yamubuze ati nta muntu muzima, se koko nta muntu muzima uhari. Twibaze n'abakobwa buzuye muri iyi si n'abahungu beza buzuye hano, ese koko ntago baba ari bazima? Icyo ni ikibazo tugiye kwibaza ariko tugiye kukiganiraho cyahuke turebe ikibazo. Yaba ari abakobwa bananiza abahungu, yaba ari abasore bananiza abakobwa, cyangwa nitwebwe abakobwa twabaye ikibazo ku basore. Mfite ku ruhande rwanjye umukobwa utarashaka, mfite n'umupapa washatse bagiye kutubwira. Nicole, mbitezi meze neza? Usibye kuba uri Nicole ukaba n'umuhanzikazi, ubuzima busanzwe ubundi Nicole ni muntu ki? Okay, urakoze cyane papa Manere. Umeze neza? Umeze neza. Urakomeye cyane. Kuba nkuzi nka Manere, nkuzi nk'umuvugabutumwa, nkuzi nk'umuririmbyi, hanyuma y'ibyo ngibyo hari izindi titre ugiye ufite wenda navuze? Murakoze cyane. Manere nyine nk'uko ubivuze mu mazina arambuye yanjye ari kuri ID yitwa Maniraguha Eric buryo. Manere ni izina ryanjye nkunda nyine rifite amateka, tuzarigarukaho ntabwo wenda by'uyu munsi, ariko Manere ni izina nkunda kandi abantu benshi bazi. Ni umupapa nk'uko wabivuze, mfite abahungu babiri, ni umudamu nyine urabyumva, mbarizwa mu bikorwa bya gospel, ndi inshuti y'abahanzi namwe mu makorali, ndi n'umuririmbyi ku giti cyanjye. Abahanzi mujya mbafasha ibintu byinshi cyane, ndikora arabizi. Urumva rero aho hantu ndahabarizwa cyane, hirya y'ibyo ngiye ibintu nkora n'ibintu bijyanye na management, ariko nkorera ikigo cya leta gutya. Ndumva ari ibyo ngibyo. Okay. Urakoze cyane. Uyu munsi rero dufite insanganyamatsiko nziza cyane, ngira ngo mubize ubuzima busanzwe, sibyo? Nimba biba bye babaho namwe mwarabonye, wowe niba warabonye umugore bikoroheye ukabona sheri bimworoheye, I don't know, sibyo? Yeah, muratubwira, mutubwire ukuntu bimeze. Ngira ngo mukunze kubyumva cyane, ugasanga umukobwa ni mwiza pe, sibyo? Sibyo niko? Ugasanga umukobwa ni mwiza, yuje ibyangombwa bisaba, umva byose. Yabuze umugabo. Abura umugabo ate, sibyo? Ugasanga umusore ni mwiza, ariko ugasanga yabuze umugore ate? Sinzi niba turi buhere ku bakobwa cyangwa ku basore. Urabiyobora uko ushaka nacyo basa. Ndahera kuri nde, reka mere kuri Nicole. Ku bakobwa. Nicole, tubwire kuri wowe, ese ubona biterwa n'iki kuba umuntu ashobora kuba ageze imyaka 40-30 n'imico myiza ubona yimubona hari ko kuvuga ngo yabuze umugabo, biterwa n'iki? Ukuntu mbibona ndahita nshyiraho kugereranya ubu ngubu n'ibya kera. Kera mu Rwanda aba umukobwa bamuhitiragamo kandi wagezaga 25 utarashaka bakavuga ko wagumiwe, bashaka bafite 15 bashaka bakiri bato. Yego, kuko niba ndi umukobwa nkaba mfite famiye, umuryango wanjye ari inshuti no kwa kanaka, baravuga bati ewe dufite umukobwa kandi hariya hari umusore bagomba gushaka, arabyanga bikunze. Hari n'abo bagendaga batari bababona bakababona gusa bagiye kubana.
none se urambwira ngo ubu ngubu ko umuntu yihitiramo ushyiraho ka hari abantu bashyiraho condition ati ubu ngubu ngiyewe ndi umukobwa narize mfite amashuri ndashaka kuba ubuzima bumeze gutya kandi sishobora gushaka umugabo udafite ikiniki izo condition rero nizo zigutinze iwanyu kandi ku giti cyanye mbona atari byiza kuko urukundo nirwo rwa mbere mbona rero hari icyo ni kintu kimwe mu bituma batinda gushaka so uvuze ko abakobwa bashira condition baba bashaka abantu kubiremera bashaka kwiremera abantu nibyo no kuvuga kuri ku ruhande rwawe uravuze ngo bajye bafataho babonye bajye bafataho babonye se byose cyangwa bajye bakunda bakunze bajye bakunda babakunze bakurikije nawe urukundo bifitemo hari abantu bakundana cyane cyane nka buranjya mbona amour scolaire kwa rwa rukundo rwo kwishuri aba ari urukundo rwahataye reka byakubayeho byakubayeho ukunda umuntu kandi ukuma murakundanye cyane cyane ariko wamara kurangiza ishuri ndavuga ku bakobwa ugahita utekereza uriya muhungu twakundanaga ko turangije ishuri tungana azangeza kuki imyaka mfite kandi umukobwa ungana n'umuhungu aba muruta buri iki umukobwa ni nk'aba ari mukuru ese uriya muntu azangeza kuki noneho bitewe n'amagambo agenda yumva ni mwiza ari class reka kugira ngo ntikira avenir ngiye ku muntu nabonye wa ugaragaza ko nkunda umpa amafaranga ibiki n'ibiki ugasanga kuri iki kasha ariko nanone tugiye mu buryo bw'umwuka ntabwo wagakwiye gukurikira amafaranga cyangwa ibintu niba wakunze umuntu kandi ukabona bishoboka ko mwazafatanya mugashaka amafaranga why not mushakana n'uwo nguwo nyine witegereza ngo bafite amafaranga nge ndumva rero twakwiye kujya dukurikira urukundo apana gukurikira amafaranga. Okay ndakugarukaho gatoya uze kumbwira neza nimba ikibazo kiri ku bakobwa cyangwa ku bahungu sibyo? Aha maneri twagiye rero. Hari igihe usanga abasore noneho mana ugasanga umuntu okay n'abakristo babuzima busanzwe ugasanga abuze umukobwa pe. Sibyo ntago ari ikibazo wenda tuvuga ni ikibazo rusange abantu bagiye babona kweri sibyo? Ugasanga umuntu kumbwa kuki utashaka ntabuze umugeni naramubuze pe kandi Kigali yuzuyemo abakobwa beza kandi benshi. So ndagira ngo tubwire ikibazo kiri hehe ni ukubera iki bakunda kuvuga ngo nta bagore nta mugeni naramubuze biterwa n'iki ese ni imico y'abakobwa twebwe turi babi ese imico yacu yabaye mibi se abahungu nibo bananiranye ese cyangwa gutereta kwabaye gukeye kw'abakobwa ngo bavuga ko ngo amanganege z'inca zacu nkeya ziba mu matwi iyo batuteye imitoma dushobora guhindura direction sibyo amagambo meza aratunezeza urumva dukunda guteteshwa ya noneho iyo haje umusore utabasha kubikora ashobora kumukatira wenda so najya ngo tubwire kuri side y'abahungu muri rusange ubona hari iki kibazo urakoze cyane ubu buryo bimbajijemo ni bwiza ariko ngiye mbifite mu buryo bindi gusubizemo abahungu usanga nyine kenshi asha kumara igihe inkwe uko wabivuze utatangira tu myaka 45 55 kandi igera ariko nabuze umukobwa nabuze umukobwa ariko hari uruhare rw'umuhungu kuri kubura umukobwa kwe cyangwa se n'urwa bukobwa kugira ngo abashe kwemerwa n'umuhungu ibyo ubwo nibwo buryo bintu nawoze mvuga ngiye kuvugaho uburyo bwa mbere ndabanza ndeye kumubwira uruhare rw'umuhungu hari ikibazo gikomeye abahungu bafite ikintu gihe icyo ni cyo nshaka ku ruhande rw'umuhungu abahungu akenshi hari bitewe n'uko babayeho ubuzima babayeho bakuriyemo uko barezwe na personality y'umuntu hari igihe biba affecting bigatuma babura choice ku bakobwa ndaguha urugero usanga umuhungu hari ibigare bagiye bakuriramo kuko kenshi tuvuge nk'abahungu wenda badakijijwe kuko mfite nk'urugero badakijijwe impamvu z'abadakijijwe n'abantu wenda baba mu kabari bagira bya bigare byose tuzi nyine ry'abantu tuvuga ko badakijijwe bakagira accompagnement abantu bagendana nabo barimo n'abakobwa bakabaho ubwo buzima nyine bw'ibyo bigare hakabaho kutagira kontrole no kumva nyine ko umukobwa wese ari umukobwa ari umugore we n'ikinege donc barifuza kubaho ubuzima bw'umugore n'umugabo mbere ko baba abagabo aho hantu banze uhatinde ko ndaza kwagaruka good noneho uko ku feeling ubwo buzima bikagenda bikaba byinshi akumva ko abakobwa bose bashaka kuba abagore be byoroshye kuba abagore be iyo feelings n'ubwo buzima agiye kubamo ntibuzamukumbuza kuba umugabo kuba umugabo I mean kujya mu rugo gufata inshingano gufata icyemezo noneho kubahoramo gutindana nabo kugendana nabo
amatsiko afite ntamatsiko afite yari kujya sibyo okay akwaga vati kandi yubakira amazu ikanje kimoduka ni byose ni byiza kumuhunga ngo mukuyubaka akaba kukora umuntu hamwe ariko iyo bahe ubwo buzima izo feelings akazibatiza kuzisatisfeza mbere ntago abakifuza ntago abagifite imbaraga nyinshi zituma yumva yajya mu rugo yazana umugore mu rugo noneho uzamusanga umubaze ngo ese wabuze umugenzi gute nabara abantu mu muri kumwe n'abakobwa beza ngewe ibijya bibaho ntangazwa n'ukuntu aryoherwa no kutemerana nabo no gusokana nabo no kwifotozana nabo ashaka byose sibyo ariko amwe ngo hitamo umushyire mu rugo atura umuntu yakubaka exactly icyo kibazo nabo icyo rero sas ndikuvuga cyane ku ruhare rw'umuhungu umuhungu adraza umukobwa amuzanye muri iyo mudu nyine uko ushaka gusatisfaza feelings ko bishaka sibyo ariko noneho uko kuno ni kugira umukobwa cyasabe kugendana ntago biryohe ko ntago yumva ko umuntu yava mu kwati yamba mugore we aho ngaho hari impande byiri nubwo ari umuhungu bitangiye ariko ndagaruka no ku mukobwa gatoya wemera kubaho ubwo buzima avake yinjira mu rugo esko we arumva afite arumva afite ikibyihe byiringiro cyangwa izindi icyo cyizere cy'ejo hazaza kuba umugore muzima ni ukuvuga ngo umusore amuza hatamushaka kuba umugore bien sûr no kugira ngo aryoshye icyo gihe icyo gihe birangira niyo mpamvu mvuga ngo umuhungu aramubwira ati fata uriye ko muziranye mugenda akakurahira agasema nta mugore nabona muri bari aho ugasanga bati wandebeye muri ba bandi wagira iya handi ugasanga arandi adashaka ashaka kumugira atari yagira noneho icyo ndi kublaminga abahungu aho ngaho rusasa kuki yumva ko ukwiye kuba umugore we sibyo donc ukwiri ubuzima bwe uburese yakura agira indoto agira ukumva nzagira urugo rumeze gutya ujya wibona ifoto uri kumwe n'umugore wawe n'abana bawe ukumva rukuntu wumva wiringira urugo rwawe yego none uko kurushanya urugo rwawe kuki utabitangira kare ngo wumve uwo muntu wamutegura ute yes ahubwo ugashaka kugira ngo use no feeling ubwo buzima utari wagerayo ntuwiyumvishe ko uri kukwangiza bikuza amahirwe yo kugira ngo ugereyo No, iyo defero niyo ndi kushinja abahungu ku ruhande rumwe gufata abakobwa ku mukobwa bose babara ari abagore babo cyangwa se yabagenzi uko ashaka kuko bagenzi uko ashaka biramubuza cyane amahirwe yo kuba yabonamo koko umugore nyawe wo kujya mu rugo iyo ni po ya mbere po ya kabiri ku bahungu n'ubundi hari abatagira izo ngeso mbi nari mvuze ibyo yemereye ko basore umwana mwiza n'iki aranakishijwe ariko dore abafite ikindi kintu cyitwa kurangara akora kumvishije turangara turagaruka kuvuga gushaka ubuzima ni byiza ni byiza rwose twaka amazu kandi meza kugira ngo ufite agaciro noneho hari igihe babirangarira ntiyumve ko imyaka irimo gushira icyo nicyo cya mbere ntiyumve ko gukora umuryango kare kugira ngo arere abana bakiri muto kugira ngo noneho erega ntabwo tuzi igihe tuzamara mu isi ejo ubundi ushobora kugenda ariko sinzagenda nsize iki hari izina ryanjye rigomba gusigara imusozi umwana wanjye agasigara aba atindi mwene runaka umuryango wanjye ugasigara udatakaye sibyo icyo ntabwo bagitekerezaho ntabwo mvuze nanone ngo uhita uhita uhikira gushaka uwo mwanya utari wagira ibyo wubaka utari wajyana n'ibintu bizatunga urugo ni byiza ariko tushyire ku munzani turebe hari ubwo uvuga ati maje kugera ku nzu ariko sinzi imwe yonyine irahagije kandi shaka n'iya kabiri n'imodoka kugira ngo iyi ngiyi nayibutse gutya isa n'igira akadefo reka nkore iyindi kugira ngo nayo ikuremo defo nari mfite ugahora muri iyo mudu rwose ni byiza n'iterambere ariko noneho garuka ube ko ari wowe shingiro ry'umuryango nubwo usazana umugore akakubyarira abana akagira gute ariko menya ni wowe driver ni wowe muntu ni wowe ufite urufunguzo kugira ngo umuryango uze noneho ni ryari ukwiye kuba wabikora yes ndi kuvuga ngo icyo kintu cy'uburangazi rero kirakura kikaba cyinshi umuntu akagira imyaka yo 40 ukiri kubaka ni byiza uri kubaka ari kwita ku muryango uri gufasha abarumuna bawe byose ni byiza ariko ugomba gutekereza ko hari umuryango ugomba kuvuka muri wowe icyo kintu cy'uburangazi rero nkavusaba ngo cyangwa nkavuga ko ari kosa nanone yongera kuboneka bituma abahungu bavuga ngo babuze abagore iyo aje rero muri mudu ubwo yarangaye birageze ya myaka 40 irageze arabona ko byacitse iyo umuntu ari mu tujye tugenda dukura tugenda n'ubuzima tudusanga twatekereza ku cyo umwana twatekereje uyu munsi ibyiyumviro wari ufite ntabwo bigira uyu munsi uko imyaka igenda rero bigenda bihindukanye uko umuntu atekereza hagati y'imyaka 25 na 33 no kwitekereza uri hagati ya 35 na 40 no kuri kwezi biratandukanye iyo bigeze rero aho wenda ubona wenda zarabonetse cyangwa se abantu bakugiye mu matwi ari benshi udashaka n'umuryango ukaguhagarika kugira ngo bibaho bakagusaba ati rwose nyaboneka nuko amata none kanzi watakaje igihe cyo kubikora ukiri muri mudu yabyo ugifite feelings zabyo ukiryohewe nabyo urangarira ibindi bintu sibyo noneho ugeze mu gihe ugiye kubikora bimeze nko kugusunika ari ukugusunika umaje kubona yuko biteye isoni kuba ntafite umugore sibyo imvi zaraje uruhara rwaraje sinitwa umuhungu sinitwa umusore sinitwa umugabo noneho ukabikora kubwo kwa pression
icyo giye raho kubinoza bikakonera wa mukobwa wawe rero sasa akeneye zake nkozo bivuga exactly kine kwitabgaho kine duhamagare dukine nyine kino giye abakobwa arashaka batesha nubwo nabyo nabagaruka ku hindi ruhande ko atari byiza ijana ku ijana ariko abenshi bari muri iyo kategori bakine kugira ngo bazane no kugira ngo mureme mushye muri mudu y'ubuzima wifuza mu bw'umuryango wawe bisa nyine ku munywanyu kumwitaho kuko wenda nsubira inyuma gatoya ngiye nk'umugabo cyangwa umusore ushaka kumeka nga family niyo nje gutereta bisaba ngo rwa rwo wa muryango nashushanyije natekereje kera ndabikwe introducingira donc ndabikuremamo kuko nawe uri umuntu mukuru utekereza urafatiye ishusho ngiye ndi kuzana tuyi matching ni yawe tusi nakura mu ndi rugo rushakira ufite mu ariko ni ngiye umusore ni ngiye muhungu uri butangira uri bwe introducing uwo mutwe cyangwa iyo mind mfite gutekereza ibintu igomba kuba iri navuze ngo ku myaka igenda ishira abantu batekereza batandukanye nurenga ahandi biza kugora cyane gushaka kugira ya image ya famille kuko ukiri no kureba nawe yamazu yawe nta zigomba kwangirika nta kintu ukoza n'ibintu byinshi na guzamwumva naho no guzamwumva bugeze ngo gakeneye ngo babanze byenjoyinge yabanze uramo umwanya hari imodoka zagomba kutedwana hari iki byose ko mbari gutesha igihe aha n'igihe ugeramo amagambo akabura yo gutereta akanabura ibye urakoze kubera ko urakuze ibintu by'ubuvusa bebeshe birabisa n'ibigoye cyane amagambo ntabwo ajya ngo bebeshe oya hari abantu iyo myaka imaze kugera niko imyaka imaze kugera ntabwo navuga ngo ni ijana ku ijana hari abo bashaka urumva umukobwa ashaka kubwira ngo bebe umugabo umuhungu akagutuka akurayita bebe niyo bebe wawe wenda nabyo reka nabyo sinabyubakaho ngo umukobwa abwire umutipe ngo bebe wende ngo tuve ko ari byo nabyo ni simbyubakaho ariko abakobwa kuba bifuza gutwarwa kino gihe nyine n'ubwo buryo bworoshye no guteteshwa none uwo muntu wagejeje kuri iyo myaka bikunda kumugora niyo tuzakoresheje wenda za bebe n'iki byose hari n'ubundi buryo agomba kuba nk'umwana kugira ngo atishyure urukundo bwa bundi bikora cyane rero ntabwo bizamukundira kigana ko ageze ahantu atagitegeka kubireba akabona si uko byanze ntabwo ya myumvire y'imyaka agezemo ntabwo imwemera kumva aho hantu sibyo ntabwo yumva ko yatumwanya ku mukobwa yaterura agira gutya kumva no gutigiye azi cyamuzanye niba aje kuba umugore ntaze mu mugore akumva n'ibyo birahagije mu gihe wa wundi mukobwa nawe yumva akeneye ubwo buzima noneho yajya guteretera rero sasa bikamugora uwagezeho umukobwa bati ndashaje wenda akaba ati icyo nkikubereka manze nyihanganire kuko ashaje wenda ndamugomba mukunda ariko za behavior z'umuntu ushaje wa mukobwa kuzishobora bikamunanira wenda yamukunze kuko nyine urukundo ruhari pe ariko kumukeringa kumutwara umukobwa usanga bisa n'umunaniye rimwe rero ugasanga biragongagonganye n'igihe wenda yakamubona iyo mwanya wenda umwanya ukaba muke nk'uko umukobwa ushaka byumvikana ngo rero biba byiza kuri generation par generation ariko byagendana igihe cyo gutereta igihe cyo kucyo kurambagiza gikwiye kuba mu myaka nyine isa neho ngiye ku giti cyanyu n'ubwo wenda ko muri za guhera nko kuri 26, 28, 30 umuhungu yaba muri iyo buryo kuvuga ngo ndi gushushanya umuntu tuzabana wenda kuri 30 mwabana 30 kwambye ariko bintu bitarenze cyane iyo myaka rero iroroshye cyane kugira ngo kuko muri kino gihe kwabo dutereta nyine bari kujyana n'icyo gihe turimo nubwo nabyo bisaba ko uwo mutwara uko akwiye kumera nk'umuntu wajya mu rugo ko akaba umugore ariko turimo tubashaka muri abo ngabo bari muri periode turimo ngenda muri periode rero ubu ngubu making kuko wifuza ariko wagiye muri periode wow urakoze cyane uvuze kuri side y'abahungu ikibazo cy'abahungu aho kiri ubivuze neza imana ikomere umugisha aho nizera ko muri kumva neza uvuze ukuri ibyo nibyo uvuze ukuri nk'umuntu wubatse urakoze cyane reka ngaruke kuri Nicole ndaza kugarukaho gatoya ku bakobwa ndajya ngo tubwire ku bahungu noneho sibyo warateretswe sibyo urateretwa urabibona ndagira ngo tubwire wowe iyo ugiye kubona ubona ku basore ubona ari ikihe kibazo bo bafite ku basore uhura nabo nabo wagiye uhura nabo ibyo ari byo byose hari ukuntu tubwire ndaza kwirefera ku bintu Marie yavuze iki gihe n'iterambere rifitemo uruhare usanga kwakundi umuhungu ajya mu byo kwinezeza yinezeza ashaka umukobwa basohokana ashaka uwo bajyana ahantu runaka mu kabyiniro hari uwo basohokana hari uwo bajyana mu kabyiniro hari uwo bagira gute noneho yajya gutekereza gushaka ageze muri cya gihe cyo gufata umwanzuro ngo ashake ukumva atangiye kubaza abagenzi ati se nta mukobwa musengana witonda ati ngiye sinshobora gushaka umukobwa ujya mu kabyiniro kandi yirirwa ajyana nabo ababwira ko abakunda kandi n'umukobwa ikibazo cy'abakobwa ni icyo ugutwi kwacu ntabwo kumva neza
katishora mu bintu byo gusamara gusa umva ni kibazo noneho natamushaka wa ndirwa basokana ni wa mukobwa uhora kuri fresheri ahora kuri fresheri buri weekend abayasohotse kandi abantu bose babibona ko ari mwiza ari mwiza niyo mpamvu ujya kubona ko umukobwa ni mwiza afite imyaka myinshi ntarashaka ntarashaka no kubera iki birababaza aba muri mudu ahora muri mudu bamubeshya bamubeshya imyaka ikahita imufata ntarashaka na wa muhungu wirirwa muri ibyo ngibyo muri ibyo ngibyo ara ehe akandi kantu maneri yavuze agiye muri business ashaka kubanza gutera imbere cyane akibagirwa gushaka urumva rero niba umukobwa ari mwiza ariko agahora muri ibyo azabura umuhungu umugirira icyizere iyi myaka yagiye deja na wa muhungu niba yirirwa muri ibyo ngibyo imyaka irimo iragenda numva ariho hari ikibazo ni ukuvuga ngo abahungu bakijwe cyangwa batajya mu badasamara mu yandi magambo babura abagore no ni business ni business ziba business iyo nayo ntari ikindi kintu hari abahungu bon navuga ngo bakijijwe ariko ubu nabaratinze gushaka nanone hari ikindi kintu kitwa amasengesho tugomba gusenga ariko hari abantu dusaba nabi n'ukuri pe abavuga ngo ntegereje ijwi ry'Imana rimbwira uyu muntu mu gihe itarambwira sinzashaka imyaka irimo iragenda uratinda wagiye mu masengesho cyane kuruta mu buzima wagiye cyane wagiye zakanyarira hehe wagiye wagiye gusenga ati Mana mu mugore Mana mu mugore kandi urabibona hari umuntu ugukunda uranga ukeneye kumpaka ya ukava mu masengesho buri munsi wifashe nyine ugerageze n'ibyanga n'Imana ibibibona numva ngo hari ikibazo kuvuga ngo abasore basenga barasenga cyane urumva guhera kuwa mbere kugeza ku cyumweru afite ari biza afite bibi kandi akavuga ngo arigisha gushaka umukobwa udakijijwe na baba ndi badakijijwe nabo nibashaka abandi bakijijwe ati nge sinashaka umuhungu utamwe inzoga ingoko agerwa nkontorora ikibazo ni ikibazo gikomeye okay urakoze cyane abahungu musenga okay manere abahungu basenga bafite icyo kibazo eh gusenga byo ni byiza ariko nabyo ni nkuko ugomba kugira ubwenge aha na wenda bire ko tuvuga ku mukoko wakobwa cyo gusenga yaravuze ndetse n'ukivuga uko ndi kunanye mbyumva gusenga ni byiza pe kandi ubwo nange mba muri gospel ndo mu Kristo mu butumwa ndo muririmbyi ndabyuba cyane gusenga ariko dore ikintu abantu batajya bamenya reka nsubire inyuma gato mvuge ku kantu gato njya nubaha Imana yaremye umuntu ibanzire mu mugabo ndikumva imigenishirize ya Bibiliya ni imyumvire yanjye kubihuza nkakoramo ikintu ibanza kureba mu mugabo imaje imurema yamuremanye ubumana bwinshi ntekereza ko wenda ntabwo nibuvuge Bibiliya cyane ariko Imana irema ibintu byose avuga ngo bibeho igiye kuri umuntu iritonda cyane iratekereza cyane imaje gutekereza inashaka izindi mbaraga yitabaza bari kumwe ati muze duterane turebe ko twaremo umuntu umuntu tumureme agira ishusho nk'iyacu byumvikana kugira umuntu ajye kuremwa habaho imbaraga concentration ikomeye cyane y'Imana imaje none no gukora ku pratique karema ikarema umuntu aryama aho ngaho nta kintu ari meaningless nta kintu ari cyo Imana ko indi action ikomeye imuhumekeramo umwuka wayo byumvikanamo imushyiramo ubumana donc igira ukundi kuntu umuntu areka kuba umurambura aho ngaho aba umuntu uko Imana ibishyize mu mwana bwayo ahanga ndende ntaganuka cyane Imana ijya kurema ibyo byari mu myo mugabo umugore yaje kuza nyuma njye mvuga nyemeza ko nabyawe n'umugabo kuko yavuye mu mugabo niko mbitema niyo roshike yaje apastere babare bamwe neza simbe ndi kuvuga ibintu biri kutabitavuga ariko niko mbihuza kugira ngo mbashe gusobanukirwa ibyo ndi kuvuga none umugabo yujuje umwana bwinshi cyane iyo nibugana n'abasore
nkunda kubera pare nkunda kuganiriza niki nkunda kwegwe ko imana yubaha determination y'umugabo ikintu barucyumve neza imana yubaha icyemezo umugabo cyangwa umusore yafashe ndabinge ndi stroke aho ngeze uyu munsi haronegeye mpana ubwo buzima eh imana ikwemera kufata umwanya ugatekereza ukanzura uti imana nemeje kino please ngwino ngwino ushyigikire bino amushoko imana irabikora iraza itegetswe kuhita yumva ko igomba ikaze ikagushikira mu gitekerezo cyane ko ufite uhanga cyangwa umane yaguhaye gutekereza cyane kurema ikintu nakagishaka kugira positive impact urumva iracyuba aronda ngiye gura ko bavuze ngo barasenga ikintu ngari rya masengesho atwara abantu cyane reka mbwire abasore kino kintu bakwiye kubanza ndabora kwiha kwikizera kwirema ikizero bwabo barihagije mu maranga mutima yabo ukunda bagahitamo reka nabivugire kuri micro abasore benshi bakunwe cha manire wose nyine abantu benshi cyane please wancha kimukobwa wanyuze gute nuko niko se barahari ariko reka no ngiye mbivuga ko ntago nabigukorera ngo dore ngo fata ngo dore umukobwa aranamubonye ngwino malinking nuko ripe wende icyo nakora abaranga ntago banyumve neza banga sindi kuwarwanya ariko ntago nzi buryo babaga kongera kuvuga how I'm feeling uko nyi byumva mbihuje na bibiliya mbihuje nuko uyu munsi abantu ari kubitwara kuko uyu munsi nimara kuba linkinga uwo muntu ngiye nkuhaye no amaranga mutima yange atekereza ariko urugo ugiye kutwubaka mu ntu rwawe personnel mu haba n'ikibazo azagaruka kuri wowe ngomanera wamaye ariko warantuburi warantuburi irumva ibyo ngibyo byose uko ari bibiri ntago nifuza kumita kubihuza nabyo icyo nshaka ngiye ntushishikariza rekura amaranga mutima yawe nk'umugabo nk'umusore nk'umuntu ufite ukuri nk'umuntu ushaka kubaka nabuze mbivuga kare ngo ufite imaje y'urugo rwawe warishushanyije shaka umacinga niyo n'urugo rwo rwawe noneho ongera ubiko ko Imana yaguhaye agaciro n'ubushobozi bwo guhitamo ukagira determination urumva Imana igashyikira ya determination wagize tugaruka gusenga rero uhisemo amaranga mutima yawe urashoye nkunda umukobwa umeze gutya wifashe gutya byose ni byiza by'expose ariko nujye guhitamo nabyo ushyire ku munzani igisumba ikindi ni kihe priotiza nabwo n'ubu umunyamahame nta mukobwa uzabona ko nta marayika uzabona nta n'umuntu uzaba nk'uko ushaka kumurema ntibishoboka abantu tubaho mu mafuti tubaho mu makosa mu byiza n'ibibi bitandukanye nshobora kuba nujuje ibyiza byinshi ariko bibi mfite bikaba bitakubuza kunyemera sibyo rero gabanya amaranga mutima uhitemo wumve ibyo ushaka ubishyire ku munzani urema priority ikiryo kiremera cyitaho ariko kintu cyo natorera numara kumva uhisemo noneho sanga imana imana rero wampaye uburenganzira bwo kw'amaso yanjye ari umuntu nkumva ko mushimye nkaba natuvuga ati ngunda amashonye gahora n'urwo rwanjye please ngwino nahisemo jury namuhisemo kubwa amaranga mutima yanjye nk'umuntu nk'umugabo wifuza urugo rumeze gutya ariko nkiniye kuko ari wure mutima we kuko ruzi nangi ejo hanje ntabwo nyimaze kuko wazi mureme iyi isengesho ngenzi ko narisenze ndi gusengera mu urutwane yo munsi kuko naramukunze bigira igihe numva amaje kuza umutima wanjye ko ngeze naratinyira mana hari ko nabameze kutamunezeza hari ko yabameze kutaneze ko nagutura abana nasengesheje mana ubirashoboye ko wandema bushya cyangwa ukamurema bushya ugenda umuhuza no ku rugo rwanjye rwameze rumeze nubwo ndwendushanya ariko wendesha kutabigeraho ko ni umuntu haraho ngarukira none gisengesho rigomba kuza ari confirmati imana nahisemo gutya kugeza akanyarira ni byiza tugiye gusenga yuko please mwe kugenda ngo imana mana ntoranyiriza nge ntigeza ko imana nigeza ko ni imana nayo ntabwo ndi kubipfobya ariko nayo imana yaduhaye ubwenge urimo kwanga kuyereka agaciro yaguhaye yaguhaye ubwenge yaguhaye sibyo nimba ubashe guhamaranga mutima gukunda ntuyakoreshe aho ukajya kuyivunjira bati mpitiramo rero imana ifite abakobwa ni nayo ifite abakobwa benshi bakeneye abagabo hari izamuguha nawe ukeneye umugabo akaza kugwa nabi niko bimeze Imana rero musubije ko akeneye umugabo aza kugwa nabi ko nyine wasabye nabi ntabwo urimo kubwira Imana exactement urashaka iki urashaka iki ntabwo uzi ibyo nawe umugore just nuje ku mugore ntabwo uzi ibyo kujya sibyo iyo utete bashaka kudetermine ibyo ushaka rero okay harabamo na wundi ufite imyaka runaka nawe ukeneye umugabo Imana ishaka umugabo kugenda yimusubize ariko tuju ntabwo wenda wenda umwana mucyanga ameze nabi ariko yamaranga mutima wayahishe wanze kuye expose ngo yereke imana imana iguhaye umugore ukeneye umugabo azaza wenda tuvuge ari igikarusha ka inzobe nk'urugero kuko wahaye imana umwanya ngo niyo iri guhitiremo n'iki n'iki okay kuko ari ijwi imana gurigira ngagize utwaye ubu igikarusha ka inzobe uzabana nabyo n'ubundi ni igikara uzabana nabyo ejo nakore nagira ikosa gukorera ntabwo nashaka guha inzobe n'ubundi ntabwo nubundi ngo nyari uwanjye navuze abagore bikara
abagore bikara nari narabagoye ngo ntago uri ngo nashaka yamane ngo twanze kwavuga kare ngo uvuge ibyo ushaka bisaba imana unagerageza kubikoresha ubihishe muri kandi birahari please birahari birahari urabihishe umaje kubihisha ubaye indyarya imbere y'imana ngo mana nshakira umugore waye basore icyo kintu cyo gusenga nicyo nari ngiye kuvuga uvuga niko yaravuze nyamuneka gusenga ni byiza ntago uca kwirwanya ntago uvuga ngo uzashaka utasenze no ari kumenya urasengera iki urabyitwaramo gute hereza amaranga mutima yo mwanya agire choice gire choice runa kugendera unayereka imana imana ishikira ibyemezo dufata cyane kubagabo noneho n'abasore okay urakoze cyane mami hanyuma ndacyagufite wowe ndagira ngo mbwire kuri side yawe none tujye kubakobwa sibyo ndagira ngo mbwire abakobwa ibyo byo byose bagiye bacamo wagiye bariba wagiye ubona imyitwarire yabo noneho abakobwa twebwe dufite iki kibazo sibyo ugasanga umukobwa rwose akavuga ati none abahungu bakibaho ntabo bose baraho ngaho gusa ibiki nibiki abakobwa dufite iki kibazo urakoze cyane uri kamwe ndamaze nkwenga introduction yabyo ngiyewe nagize umugisha ndateresa umukobwa umwe ni nayo tubane uyu munsi wagiye mu rukundo rimwe ubundi abandi bavuga breaker umugore wanjye umugore wanjye ni imfura y'urukundo rwanjye yes we felicitations vraiment iki kintu nicyo wanjye gutangira nawe niko niko ratubwire tetse gatoya niko ratubwire nawe ni imfura y'urukundo rwawe tubwire manera arabivuze tubwire ni nko kangana Yeah. Nyimara kumenya what is love niwe mfura y'urukundo rwanjye okay utarabimenya byagenze gute utaramenya ikirukundo cyari cyo na nagenderaga wazemurukaga muri benshi cyane ko ngewe nari meze nka cyabahungu sinzi kuno bavuga ari nimere nk'umutipe ntago najyaga nkunda relationship cyane kuko ndo nari n'umwana deja na wundi mutipe mwiza mukundana niko oya ntago byabura That's my point. Okay. Nibyo nakubazaga. Nago byabura arahari. Yarahari kabisa. Umwese cyangwa babiri. Yes, nzi ukuntu mbifata. Kuko ntigeze biha agaciro. It's okay. Ntakibazo turabyumva. Nago biha agaciro. Nyine tubwire gihe rwose nagiye mu rukundo uyu n'uyu turashwara n'uyu n'uyu bitashwara. Kuko ntago nari nzi ibyo ndi. Amazina ariko barahari. Navuga amazina. Ni nka bangara. Ni nka ba 1 2 3. Nagari hisemeza hari gihe iyo hari nk'ikintu umuntu adaha agaciro ntagishyire muri kategori yaho yagomba kugishyira abasura umuntu buriya twarakundanaga buriya ra usubira ibyo nabishyiramo ra ahubwo ibyo numva ni nka kabiri nkuko nyine bakomere twagarutse kuri maneri tubwira abakobwa rero nari ntangire kuri icyo cyumba ngo ngiye wenda ntago natirese abakobwa benshi ariko aho maje kumara imyaka itanu ndi marie mfite umudamu ariko nagiye ngira abacuti banjye nagiye ngira abantu be kuganiriza kugira inama kubana nabo mu buryo butandukanye n'ubwo buryo nagiye mbasha kumenya situasiyo z'abakobwa hari abo twakoranye hari abo twiganye hari abo twagiye tugendana nyine ku buryo ubuzima bwabo nyine biba ngombwa ko tubusharinga kugira dufashanye mu bitekerezo no kujyana inama nyine ibintu nk'ibyo ngibyo rero abakobwa nabo bafite ikibazo kino gihe noneho kirakomeye ikibazo bafite kirakomeye muri kino gihe ugasanga umukobwa ni mwiza njye birambabaza maneri ugasanga umukobwa ni mwiza ni muremure ateye neza aseka neza afite kira kitu cyose ukamureba ariko ukumva ngo yabuze umugabo kandi yacagaho abantu bakarangara gutyo nabo ngiye kuvuga ikibazo cyabo nk'uburyo bubiri navuga nabwo natekerejeho bushoboka icya mbere ngiye kuvugaho defo yabo nyine gituma bavuga ngo babuze abagabo umukobwa aragenda akagira ikintu bita kubenga kubenga ariko nshyire mu madetayi yabyo kubenga ntabwo mvuze ngo nawe yemere abahungu bose baje ariko arifata akabanza akimenya iki kibazo cya mbere bagiye ngiye kuvuga abakobwa bafite arabanza arimenya ayimenye none ayimenye yirenge agere yimenye arenze agashubona ararenze pe none umuhungu wese ugiye kumureba agasanga ari hasi yaravuga iki
kuko bakobwa benshi barahari ugasanga n'umuhungu ushaka kubaka ushaka umuntu umubera umugore nyawe nta murebara muri yo angle sibyo kuko ni Imana yamugene yaramurenze yes uko kumva hari uwo ari we biramugira materialist cyo ni kintu cy'ambere havukamo ibintu byinshi cyane akumva uko yireba ko ameze ko ateye n'iki byose ntago ari ku macinga n'uyu muhungu uje nyamara yaciye bugufi kabanza ketidiye umuhungu urya jemo n'ibyo ashaka ahari yava umugabo waza mubera umugabo noneho nyuma yirengagije uwo ngo agiye ku ruhande ejo haje undi agiye ku ruhande noneho ugasanga wa undi uje uyu munsi noneho basagerageje kurenga undi hakaniye ejo none agiye muri dayirema bitangiye kumuyobera navuze ngo biratuma agenda ba materialiste uwa mbere yaje afite imodoka wenda nk'urugero undi no afite imodoka imwe afite n'izindi ziri mu nzira afite n'amazu okay avuga byose arabyujuje ibyose arabyujuje ariko kugendana nayo mu nzira si uyu muntu akasanga nabyo ntibimacinga kwa kundi navuze ngo yize ashaka kwimenya none kwimenya kuko usanga biri kurenga ari kurenga kuko yize njye mbona agira akiyoberwa ari menya bikarenga kwimenya akiyoberwa akisangana tari yiremerisiye akabona ari akashyira mu gakadre katandukanye n'uwari we kure cyane akumva atari muri iyi nsi mbere akabazi neza ko ari kwimenya ati nari sobanukiye ntabwo waza kunyinisha niwaza kumbwira ubusa urambwira ngo uri mwiza ndabizi none iyo defu yo kwimenya bituma haza mubona materialisme kuntu bitindiza abakobwa cyane akatinda akazajya guhumaka amaso y'ibyo arimo ya myaka imugeranye abasore nta muntu ukimureba abasore nabo rero saa satatu bajya bahora bakaganira tije uri mubona nagezeyo nawe wagezeyo burya nanjye bara nagezeyo iyo bahuye ariwe bakakuvuga ni ukuri kose bavuga ngo ntabwo muri abana beza biba birangiye ndavuga ngo nimba muhuye ari babiri nimba bahuye ari babiri baraguteresa ukuba inkuru bashobora kwikwiza muri Kigali yose no mu ntara juri nyumva neza urumva n'umusore uje kuguteta ukambwira tumva ntugeyo urumva mukwirakwiza ahantu hose no mu ntara bikagira reka mbashe gusobanura neza ibyo ngiye mvuze umukobwa akagumirwa muri ayo magambo kubera mwebwe wenda birashoboka ko sibyo nari mvuze ngiye dukene nari mvuze ngaho mbwira tuvuge nimba nk'uko abona abahungu n'abakobwa bahura sometimes n'abahungu barahura ariko abahungu ntabwo biba kenshi nk'uko abakobwa bibaho ariko tuvuge nimba wendeje ku presenta sha buriya nikore niwe ndi gutekereza muri ino minsi mu gihe azi ko ari ikibazo bagiranye ntabwo yabicisha akavuga ngo progress yamwe ati wenda progress ariko ngiye byagenze gutya wenda mawe y'amahirwe masa nimba nshinga bwa ati rero mujama wanjye dore ntuza niyo turi kumwe akambwira ko hari ukuntu yitwara cyangwa ukuntu ambona nanjye wenda nkaba ndi kumwe nawe nimpangira kubona ako yabonye iyo defo yabonye nkane nkayimubonaho uko biri kose biraha birarangira ntabwo mvuze ngo biba birangiye nkahita mfata ngire mvuga ngo nikore nikoreho ntabwo ngo ngira amagambo pe ariko ntabwo byabura ko waba inshuti yawe mukope wawe umuntu w'inshuti yawe wavuganira ati ndimo natereta umwana runaka ndifuza ko bizagenda gutya even umukristo nsengere wenda cyangwa se ungira inama nitwari utuye ntabwo byabura ushobora kumbwira nkubwira nikore nawe waravuyeyo byaragenze gutya na gutya ntabwo wabura kumwihereza ubuhamya icyo kintu ugasanga abo bose abahungu bose babivamo bavuyemo ko bitwayeho nabi wiyemeye wazamuye ibiciro wagize gute icyo ni kimwe cyane gituma abakobwa bavuga ngo babuze abagabo kuko uwo ashaka ntabwo kandi ntabwo azanamubona kuko iteka ryose agenda aba mushya agenda abona umushya kuko uje uyu munsi atandukanye n'uwejo ugasanga ejo yibeshye aramusezerera nyamara uyu nguyu uje uyu munsi niba n'uwagiye ejo akazi kuza gusubira ku wa mbere bitagishobotse none agahora ati ntacyo we nareka mbyirengagiza byose undazaza imyaka mirongo itatu igashira mirongo igashira icyo ni kimwe ku bakobwa ikindi cya kabiri rero hari ikindi cyo ntabarenganyirizaho umukobwa nyine araza arateretwa arasabwa urukundo ntabwo ari ujya kurusaba aho nawe reka mvugire ba bandi barahari nabo mibare mikeya irahari abakobwa babuze abagabo ko ku byo kubabura afite wa muco uvuga ati nakunze umuhungu ariko se wenda runaka tuvuge urugero nka Patrick ndamubona nkumva rwose niwe wabakaba umugabo wanjye ndamukunda nkumva ariwe rwose pe ariko se ntavuga nibyo ngerageze kugaragaza no kwitwara ntabibona ni ikigaragara cyo ntabwo njye nta gahunda nta ariko numva ariwe nshaka ariko niganwa na bwa buryo na ya myumvire na wa muco wacu w'uko nta kundi kuntu yabigenza ntiyajya kumwe ati ndagukunda reka dukomeze sibyo uwo muntu arahari nabo abakobwa nabo barahari nyegashira n'abantu batagira umugisha wo kumitinga n'abantu batayiyumvamo nk'uko bibaho pe
biriho bo icyo nacyo ni indisije twavugaho apa ni indisije nabyo birashoboka nabyo twabiganira ko umukobwa nawe yavuga ahavu yagira uburenganzira bwo kuvuga ngo aragukunda ariko please I love you kamenye ko yavuka ariko introduction tujye mu rugo ku giti cyanjye ntabwo ndi kuba muri rusange muyumve nabi ndo mugabo ariko ni byiza cyane ko umuhungu niyo wenda wowe na bimwereka imenyetso by'ukuri muri mudu nabishaka ariko uri kumuhunga ateye intambwe kugira ngo yintroduce icyo kintu abanyarwanda ndi kuvuga nk'umunyarwanda ntabwo ndi kuvuga nk'abanyamahanga birahari uretse mubwire hari agaciro biguha nk'uko yes yes kuvuga ngo njye nimba ngiye nkabwira umutipe ngo ndagukunda kandi tujye mu rugo tujye mu rugo yego kuko umuntu ni ubyo ugomba kuvuga nkajya no gutera ifi ndashaka nutse mu yandi magambo nihagira ikiba tukajya mu rugo azambwira n'ubundi ati ubundi wabamfashe warantwaye ku muzi warantwaye ku muzi wakoze ibintu bitabaho bitabaho niyo mpamvu n'ubundi ntubaho nawe ukora ibitabaho urumva ni ikibazo umuhungu n'ugomba gutera step yawe kugira ngo biguheshe agaciro ni ukuri kose ni ukuri icyo cyo kandi cyubaha cyane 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 ngiye ngo indirimbo ya Norris mwarayumvishije Je ne sais pas si vous avez vu ça. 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 Vous avez vu usenga acijijwe mu byukuri ari kugasanga wenda yizera mu myizerere wenda yabashomba be cyangwa bazansengera bazagira gute ye ni byiza gusenga ni byiza ndetse no kugisha inama umushomba wawe ni byiza ariko ndagira ngo tubwire ugasanga umuntu aravuganyegereje icyo dada zambwira icyo mama zambwira sibyo ndagira ngo utubwire kuri wowe ubyumvute ese tujye mu rusengero tugumemo pastor zama umugabo cyange mu muke ku maso icyo kintu kirahari kandi ariko byaterwa nanone uwo n'imyumvire y'umushumba wawe hari umushumba ubizi neza ko umuntu aba afite amarangamutima ye kwa kundi twabivuze urasenze navuga ati Imana shaka umuntu umeze gutya na gutya cyangwa nawe ku giti cyawe kumva ushaka umuntu umeze ukuna gutya na gutya kandi hari uwo ukeka ubona uziko nawe agukunda akavuga ati nago nahita mbijyamo umushumba wanjye atangiriye inama none iyo mudasengera ahantu hamwe bihita biba ikindi kibazo ese ubwo bazavuga ngo iki ukuntu rero mbyumva mba numva ni bon birakwiriye pe burya abashumba hari amavuta bafite kandi inama zabo turazemera turanazuba hari kesi imwe navuga ngo tujye twubaha abashumba ibyo batugiramo inama ariko hari n'ahandi navuga nti mwabashumba tubabarire tujye twifatira ibyemezo bo tuba twarabisengeye ariko kubikomeza cyane ujye ubanza ubwire uwo mukobwa ati se uwo muhungu wowe umubona gute wowe ubimva gute uba wumva ubona mwashobokana muganire nyine mu byumve kimwe nawe niba uri umubyeyi uzabyumva ko uwo muntu bakundana ashobora kumujyana mu nzira nziza cyangwa ashobora kumuyobya koko kandi nawe niba uri umuntu mukuru uri mu gihe cyo gufata decision ibyemezo urabyumva urumva inama niba arizo cyangwa ari ariko hari etape tugeramo navuga ngo ntushobora gukontrola urukundo avuga ati niya barinde yaza kumbuza uriya mutipe uriya musore sinshobora kumuvaho ako nako ni akabazo banza ubitekerezemo mu gifaransa bavuga ngo tu texe emove ibirenze cyane ntabwo aba ari byiza urakunda ariko gukunda cyane cyane bishobora gutuma ufata icyemezo kitari cyiza inama z'abashumba rero turazikurikiza ariko natwe tugashyiramo ubwenge bwacu tujye tugira ubwenge ntabwo ari bafata final decision yego yego umukobwa ajya avuga ati ngiye ngomba kugera gutya gutya na gutya ngomba kugira ubwenge ariko n'inama nkazumva nkagereranya nta muntu ugomba kukubuza nawe ugasenga nk'umukristo ugomba kubisengera yego ukabisengera okay manere murakoze ikintu avuzeho numva nshaka nange kukivugaho
cyo uburyo ndi bukivugeho mu nyine mbabare mu nyumvi mu nyakire nabuze nge iteka ryose ndi kubezinga cyane cyane ku maranga mutima y'ukundo rwawe personnel impamvu mbivuze nkabigarukaho ingo ntago zubakwa kimwe urugo rurazo non urugo rurafite n'urugo nge mfite ntagari bimwe kuko abo banyeri babiri bafite imibereho yabo itandukanye n'imibereho y'iwacu kuza rero ngo ngewe ugendeze kugendera ku maranga mutima yanjye kugira ngo ubake urugo rwawe ibyo mbifata nk'amakosa gusa nkeneye inama kugirwa inama ese ko byapfuye hano nkora iki gutyo ndabyemera aho gufatirwa icyemezo simbyemera ngarutse kuri abo badadi ba mami abashumba b'amatorero rwose turabubaha cyane imana rwose yabahaye amavuta rwose ndabyikunda nubwo kino gihe hariho abantu basigaye nabo babigitwaza bakora ibindi bibi byinshi sibo ndi buvugeho cyane ko atari yo gahunda yanzanye kandi narwo ndi umurondozi wabo ntibinandeba icyo ndivuga ni ikintu ngewe nanze cyane ko nakwicara ngo njye mbwire mami ubwo nyine madamu mushumba cyangwa potre runaka ngo rwose undi mageze mu gihe cyo kushaka umugabo cyangwa se umugore nsengera nibyo icyo cyo yumvuye akikije kabiri rero mumfashe guhitamo mumfashe amahitamo ibyo bintu rwose ngiye ku giti cyanjye ntabwo mbishyigikira we arakubona nk'umuntu w'umwana we mu icaci akagushushanyiriza runaka kubwo amarangamutima kandi nubwo namurenganye ko niko areba niko abona ariko se wunguwe amarangamutima ye uko bitekereza biri ku macinga cyane n'urwo rwawe ngewe aricyo ntekereza uyu buryo uhisemo amahitamo yawe uri determine niyo ugize risike uhari n'ibibazo runaka uba ufite imbaraga zo kuresista kuko afite ni njye wahisemo ni choice yanjye ndagomba kubyizirikaho ndagomba kubyihanganira kuko ari njye wahisemo ariko niyo wabona inshuti yanjye magara ukampitiramo iyo ngize ikibazo ntabwo nikondana njyenyine nkundana nawe ngiye cyo nemera n'ikintu rero sasa nimba ufite umuntu ubona we umutima wawe wakunze tangira iyo ntambwe yamere yo kumukunda ujye muri mudu yabyo nurangiza ugire wa mushumba wawe mushumba rero nkeneye amavuta y'imana une inspiration, une quoi umugisha n'Imana narakunze mfite umuntu nakunze nshobora kumubwira cyangwa se ndamukubwire kuko impamvu uburyo bwe nta mukubwira bwa kabiri nshobora kumukubwira tuva ati yego tumwura muri mutwe tumwure ubu ntimuhuye ugatangira kungira inama bitewe n'ukuntu umubona nkahava namwanze ntabwo mbikunze ntabwo mbishaka njyewe ndifuza ngo hitamo numara guhitamo ushaka umugisha ushaka inama ushaka ibitekerezo ariko umufite kuri ya determination yawe urangije guhitamo risike ko zizakuza ati nzazemera ko ningewe ni produit y'urukundo rwanjye sinzi kino kintu mumfashe mu cyumve urukundo cyangwa se guhitamo ukunda byakabaye ko ari final product yawe wowe urukundo ufite uretse afite urukundo yavukanye ugomba kuzamuviramo z'abantu iyo produit y'urukundo rwawe ni hanze noneho ubwo ukeneye support sibyo ukeneye ibisegasera urwo rukundo ukeneye izo protocol zose rwose turanazikora tugira abantu inama benshi tujya tubagira inama kandi ugasanga ibintu birakomeye birafatitse nta kibazo ariko we gukuraza amaboko ngo umwe ngo nzampitiramo ngewe njye mu gikorwa cyo gushyira mu rugo ntabwo njye mbishyigikiye pe ntabwo mbishyigikiye ni n'amakosa akomeye dusenge dusabe imigisha dusengerwe ariko kuri choice yacu twese yacu tuyisabire umugisha tuyisabire amavuta tuyisabire twumve ko turi muri mudu neza abapasiteri badurambikeho ibiganza abashumba badufashe batwumve ego ntibatwumve ntabwo twahubutse bareke amarangamutima yacu asohoke nabo ariko tubaganirije twasubiza inyuma njye mbona bamwe na bamwe bagiye batanga ubuhamya ukuntu bagikunda bakunda n'abadamu babo bagiye babitubwira gusa ngo yaramukunze akajya amwandikira kandi kagatuma kuri runaka akakamushyira bahora ngo akagira isoni zo kumuvugisha akamukata akanyura inyuma ye ibyo bintu byose byagiye iwabo byumvikana ngo ni rwa rukundo rwe rwakoraga ni urugendo rw'urukundo rwe bwite rwakoraga byamara kugera hanze noneho nibwo abantu baza bakafashanya tugire gutya na gutya hano witware gutya kugira ngo ugende gutya ibyo turabikora ni na byiza n'abapasiteri nibwo bo intervena ariko mu gihe utari wagira choice ta making a choice cyo niko ingirwa cyane uta making a choice yawe nta kintu nacyo tukine kugira abantu bakufasha kuvuga kuri wowe maneri ntago wemera yuko nimba nakunze umuntu pastor akamumburisha akambwira ati ntago mukimujyanye ntago nkwiye kubikora ntago nkwiye kumvira pastor ngo wambwiye yuko ngo tutajyanye ni mureke ni kuri category koma
ntago bishyigikiye ntago bishyigikiye n'ukuri kose cyangwa akazi kavuga ati mwebwe murasengana nimwe mujyanye nzabasengera imeze gutyo cyane gusa sinanze kuwenda wangira inama wenda tushobora kuba nakunze Nicole Nicole kamuhoze mu kabare hano yabimaze ibintu agize gute kubuza ya mateka ntago nakubwira ngo ngo reka kubimbwira ariko please nje kubwira ngo naramukunze n'icyo kintu cyambere ntago nje kubwira ati umushakiro nkunda cyo kimwe nima mukubwiye none sasa ibyo byo bishobora kuba bihari ntago mbyanze pe wenda nk'ishitenje no kwangira inama ati nyamara ugere witonde ko iyo erega no muntu yafite ibi ntago yivuze ngo umwana byose ni bibi ntago byose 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 ari bibi niyo ndi kugira inama y'abantu tuvuge nimba wenda kumugani mbona wenda hari kitagenda kuri uwo muntu runaka ndabwira ndi please ongera usuri inyuma ngo utekereze neza ongera uyite witekerezeho utekereze uko ugiye kureba ongera umwige kurushaho ubaza amateka ye mukurikirane ugire gute ongera ufate icyemezo koko ntago navuga ngo mbonye ari mubi ngo nakuruha ngo ugende n'akazi kawe sibyo ko ni byiza nuko twubaka neza aho ugiye kujya nkana mbeka ingashaka ibyo bintu bisa ushaka ko kurusha ndabizi ko yabaye indaya ariko niwe nahisemo agomba guhinduka urakoze cyane ashobora guhinduka ndetse anahinduka kandi ni umusaruro nishyizeho nzabana nawe ntabyakindabizi birashoboka kuko ayo mateka ye rero ntabwo bivuze ko yaba umugore wanjye sibyo niba ufite umwanya ko wabimbwira nshya ku buryo wabimbwiramo ko utaze muri kote kujya mu nyangisho waho ubutereka reka ntabwo ibyo nyibisiki ushobora gukunga ati rero hari uburyo n'abantu b'abajyanama bano bapasiteri bacu bajya bagira ubwenge n'ibyo batanga inama unsanze ni pasiteri uri kumbwira ati wakunze runaka kandi nkaba umunzi w'amateka mabi ntabwo leta inama agirira umwanya sibyo kuko nzi ko umuntu ari ikibazo kandi ntakwifuza kujyayo hari ubundi buryo buri tekinike umuntu yakoresha kugira ngo umwumvishe ukuri nshya mbwira ati purize nyaboneka buriya uyu muntu agiye gushaka urabanza wenda ukareba ukiga ukareba umuntu ugiye kubana nimba uhuye n'amarangamutima yawe ukareba ibyo ukunda wenda hari abanyuze mu buzima ubwo ntangiye kujya muvugaho kwaje kandi ndimo kumuvuga hari umuntu mutarakuranye yanyuze mu buzima wenda yaranyuze mu buzima gutyo ukavuga muri rusange yarabaye ubuzima bugoye cyangwa se yabaye mu buzima bw'ubusambanyi nk'urugero ukamenya ntabwo haza aho hantu hose ujya ubanza ubitekerezo ko nibyo bishoboka nimba bishobora ko byishoboka se wabyitwaramo ute urumva ndi kuguha image isa naho iri globale kugira ngo nk'opening mind umenye ngo hari andi makwe ugomba gushakiramo kumenya wa muntu wawe kurutaho ntabwo navuga ngo yego uriya ntabwo navuga ibyo ngibyo kuko ibyo ngibyo wenda igihe namuheruka niko yari ameze undi munsi yarahindutse ku mugani wanjye niba atahe umwanya munsi nawe yimutse kera urakoze cyane yavuze ngo icyemezo cyawe ni cyo cyemezo cyawe kuvuga ngo ubundi uzirinde n'umuntu mu buzima uzi kubwira umuntu nabi kuko icyo uzumbwira Nicole ngo yakoze ngo ni kuko nta byiza agira se ngo njye nyamara niko ntagara umwana mwiza yamaze ibyo byigumanire sibyo niba wahisemo ibyo nashingiyeho hari ibyo nashingiyeho niba uvuga ngo uba choice yawe ujye kuburyo ujye kwifata waje gutura n'ubwenge cyane wanyuze ahantu henshi kugira ngo wifate iyo decision iyo wayifashe rero uri sure ufite ibihamya byinshi bikomeza ko ari wahisemo niko bimeze umuntu agomba kubahira choice yawe rero ibi mbigereranya no kubona umuntu ava mu rusengero ngo nuko bavuze pastor runaka ngo byagenze gutya akajya guhindura agahindura akajya yasengera agahagahita ajya gusengera bamuvuze gutya ngo pasita ngo ameze gutya ngo ugiye nasanze adakijijwe ukirirwa ujagaragaraga mu masengero yose ngo ubwo wasengaga he iyo ufashe icyemezo kuvuga ngiye gusengera ahasenge kusenga imana ntagusenga umuntu niko bimeze ni pasita naho yacumura mwihorere ugiye ngo nuko ari pasita yirimo bimwambuye bimwambuye umuntu ntabwo bimwambuye umuntu burya aratekereza nkawe aracumura nkawe cyamugwaho wikwirirwa ujagaragara rero ngo ndahavuye pasita ntabwo yakijijwe oke murakoze cyane reka ngaruke kuri Nicole wenda tugana ku musozo ndagira ngo first of all mbaze gushimira wakoze cyane kubwa inama zawe ariko ndagira ngo noneho ukore nka samari cyangwa ugire abantu inama by'umwihariko abakobwa sibyo ubagira inama ubagenera ubutumwa mu mikurire yabo uburyo babayeho ibyo byose urakuze kandi mu by'ukuri uzi ibyo waciyemo byinshi cyane kugira ngo bagenere ubutumwa runaka ku bakobwa bose muri rusange ari abakijwe ndetse n'abadakijwe inama nabagira cya mbere no gukurikira urukundo nyakuri ruri muri bo urukundo nyakuri ruri muri bo urukundo ni byose iyo ufite urukundo ibi byose birashoboka ikindi ukuntu mbona ingo z'ubu ngubu nazo zishobora kuba ari zimwe zituma abantu batinda gushaka kuko baracyashidikanya hari icyizere hagati y'amakuple cyaragabanyutse wo tekereza ko ushoboye uvuga uti nge nabihindura wigirire icyizere ubijyemo inama rero ni ugukurikira urukundo rwawe nyakuri ubundi ugasenga imana burya gusenga mu bintu bya relationship
birafasha cyane ikindi inama nagira abahungu nitekereza ko uriya mukobwa ari igikoresho cyawe kuki se umuhungu ajya gushaka akumva yashaka umukobwa ukiri isugi yegora wa mugani wa pastor mpisi ngo kandi tari imanzi tari imanzi yiriwe azenguruka ajya gushaka undashaka nuko ahangwa ashaka kugeza ko ari ho heza rero reka uwo mukobwa nawe ubwo bwiza bwe bumurekere azabe nyiri uwo mukobwa uzamushaka nawe azamushake ari muzima nkuko nawe utekeza kumushaka kandi ikindi twirinde amafaranga abantu rwose nongere kubigarukaho umuntu ukurikira umuntu ngo kubera ko afite iki nigishira se bizagenda gute mufite amaboko mwembi mushobora gukora mukuba ku muryango kandi wishime ariko urukundo nago rushira urukundo ntirushobora gushira abintu birashira ndumva ari yo nama nabagira muri make ya urakoze cyane kwari tugaruke kwa Maneri Maneri tubwire ndagushimiye cyane ariko ndagira ngo ugenere inama muri rusange yaba urubyiruko cyangwa abantu bashatse banaho ubutwe na cyangwa navuga ngo bajya guhitamo bagahitamo bikurikije wenda n'amarangamutima n'ibyo bashaka ibibakurura kuri bo namubonye arasa neza afite ibintu kashe imodoka y'amazu so ndagira ngo ugire inama muri rusange abakobwa ndetse n'abasore urakoze cyane ni nacyo wenda gisa naho gifite umwanzuro mwiza cyane kuri kintu kinyana twagize ngarutse mu gato ku cyo Nicole yaravuze hariho ingo izi ngo twifuza kujyamo cyangwa twibatse zigezemo zibaho nyine mu buryo butandukanye bitewe n'imiterere y'abanyiri ubwite reka mbuze cyane nkomeje abakiri inyuma abajene gukora amareferansi ku ngo runaka za feelings zagize ibibazo ngo wumve ko aho bagera habi ibi rwose birahari biraneze cyane abantu abasore benshi cyane cyane abasore bakunze gukangwa n'abantu ingo zananiye umugabo agashishe n'abagabo ndabibabuza cyane nimba byarakunaniye hakaba ari ibyo bitagenda mu rugo wawe witekereza cyane ko murumuna wawe nawe azahura n'ibyo bahuye nabyo urugo wubatse n'urwa bwite ku giti cyawe urugo agiye kubaka nawe nubwe ku giti cye bitewe n'amarangamutima y'undi bagiye kubana urukundo rwabo byo bagiye kuruhuza wibikompana ngo bizaba nk'ibyawe reka muze abasore abajene n'abakobwa bo kubanza amareferansi ku ngo zagiye ziferinga ngo wumve ko imbere ari habi kuko runaka byamunaniye kuko ari we ushaka kwitwaza ati yari afite ngo byaramunaniye ukumva we ntabyo ufite tujye bizananiye kurushaho no n'abaciriritse cyane bo hasi baruka ingo zigakomera zikaba icyitegererezo cy'ibyiza umenya ngo rero ku giti cyawe harimo icyiza kizashibukamo kizava mu rugo rwiza fata aho niba ushaka n'amareferansi we ufite amareferansi y'ibibi hari wubatse neza hari bagikundana bafite ingo nziza babanye neza bakarinda bazana imvi bakikundanye neza bariho batabitewe n'ubuzima bwiza babayemo batabitewe n'ubutunzi bafite ahubwo bitewe n'uko imitima yabo iri committed bubahana bakundana icyo kintu niyo fondasiyo ya mbere ikomeye cyane yo ku rugo rwabo rwiza rero abantu nakabyananiye bafite uburyo bafirinze wowe utakwiye kwireferaho icyo ni kimwe nari mbanjijeho icyo bavuze ngo ntange inama rero muri rusange ibyo twaze twatangira tuvuga ngo kubanza kureba umuntu wubatse ibintu ni byiza ntabwo umugabo n'umusore namubwira ngo ugiye gushinga urugo adafite ajyana n'umugore adafite ikizamutungisha oya nabyo ntabwo nabikora rwose ugomba kuba ufite ikintu gishobora kuba cyatunga urugo ariko nanone bakobwa mwe gushingira ku bintu uyu munsi basigaye babara abahungu ni ukuri kose akaza akaba ari kuri balance none yaje ni nk'uwambere sibyo ukamumakinga izina runaka ukamwita ujya mu gihe runaka noneho hari ibindi nabonye birancanga abakobwa nahoze mbivuga kare ngo bakeneye nyine kwitabwa n'ubukundwa ariko nyine barimenye nyine bakarenza bikakabya arashaka ngo umuhungu ahagarike imirimo ye amwiteho hari umuhungu wampaye ugeze kunganiriza muhamye yuko umukobwa atajya yumva ko umugabo ashobora no kuba abizi mu kazi saa yine zigeze atari yanyandikira atari namuhamagara ibintu tubyumva esike urashaka gukunda urukundo rwo kugira gute daboro banza umenye urukundo wifuza ni uruhe ibintu mbona ari ubujiji ni ukuri kubakobwa ni ikigare kubera ko kanaka bamutetesha buri saha ikintu kibi cyane ntabonera n'izina ni ukuri mumbabarire kubikategoriza gutya kuko barakabya tuvuge aragukunda yarabikubwiye pe kandi urifuza ko mubana ariko ngo nimba umunsi wije mutavuganye ubwo yavugisha abandi bakobwa kuki wumva ko utaba bizi ari gukorana na sebuja ari gushaka amafaranga hari uwo ejo rwose ejo hari uwo twaganiriye ugasanga anambwira ngo yarahamagaye ngo asanga telefone yanjye iri bizi ngo nyine ugasanga telefone yanjye iri bizi ngo wambo n'ikingo yanga kuvuga wavuganaga nande ariko se nashaka abavugisha ku mukobwa uri umwe ku isi ku buryo ari wenyine navugisha koko nimba telefone iri bizi iranakubwira ibintu ndi kuvuga ibyo ari byo ku buryo ndi gutera utundi
dore kindi cyakabiri mufuhana gari ibi rwose ariko dore ngira inama nabo ngo uburyo umuntu ukunda ngo ramufuhire ndabizima ko gabyo byagenizo nama ndimaje kuba mukuru maje kubimenya ngo kuki umugabo yakwirwa ngo yamare kimwe cyo adataba mu kazi ngo ntumenye amakuru ye ngo gusa abandi baba muvugisha bagira gute ehe ese ayushwa ko agukunda ngo ugomba kumekinga sho ko urukundo rwanyu ruhari none umenye ngo ari busy in wit in what ari gukora ibiki nimba wenda afite kazi kamugonga cyangwa se condition de vie abayemo ntikwe mwemere guhamagara buri munsi ubwo ndi kuvuga cyane kuri call hari n'ibindi byinshi cyane ama gifting utumugisha tansokanye abakobwa bamenyere gusoka sinzi ngewe ahobye binsiga neza neza bakobwa rwose bavandimwe banyarwanda kazi mwihangana ibivuge kuko bimaje kurenga niko ni bitumashe abantu bagakwiye gushwana kose umukobwa uyu munsi ni mukima ku mudetinga ngo ndagukunze sibyo ubwo yatatangira kubara ubwo hotel ari gezeho ni yihe agahita mu runaka none ntacyo ari mubwiye muhunga vyoke ndi gutangira nta mpamvu kugira ngo atabona ko ndi egoiste reka tugiye aho yavuye atari kubaza indi hoteli igezweho harya muri Kigali uvuye muri yingi ujya mu yindi noneho umukobwa akaba yarangije kuzamuka ukimudetinga ahise yumva uri mu nshingano ze byamenye usanzwe ukora ntibikimureba nimba hari amafaranga ngomba gukora ku bintu runaka ntabwo byumva banza ubundi bijye mu nyuma iki kintu bakobwa abanyarwanda kazi nago rwose ari cyo niba mushaka ingo nziza niba mushaka abagabo bazabakunda muri ko bagende bakore ngo umuntu umwanya gushaka ubuzima ariko niba kuko nkaho byanze twavuze kare mushaka wenda abagira ikigaya cyangwa mwasohoka nyuma boate mwagize mute ukabuze ko ari bwo buzima bayeho nimba warakunda nyine w'umuntu uko ari ko bayeho ubwo menye ko ari umusaraba wikizeho niba umukurikiye ngo uzakumucunga uzarwara umutima ko azabikora neza ko ari byo yamusanzemo azabireka gute rero nimba uzi ko ari komeza yibera mu kabari nyine ubwo nyine uzamuhamagara mu kabari ujye wumva ingoma zikubita muri kuvugana uzabyihangane ko niwe wahisemo sibyo nimba atari ushaka rero leave him shaka uri qualified niwe ushaka nimba ari wese muri ubwo ni kugenda rero abakobwa icyuma saba cyane cyane mushyire ama accessoires hasi urukundo ni rwo rubanza sibyo na determination ko kwigara kwa cyane banze mutayumvishije nzayivuga ku kindi gihe ko yewe byaradufashije determination muri love niyo yonyine ikomeye kuruta ibindi byose kuko ni hari naho mugera urukundo rukaba ruke uzi impamvu hari igihe muhura na circonstance de vie ikaba yakura byo ugize kubakiraho sibyo akaba ati niko ndamukunda kuko afite umuryango mwiza ninjyewe nzaba mfite baramubanjye beza bazamfasha ku tuzabana neza bazanyumva donc hari utuntu twinshi cyane iyo ni donc izo ni accessoires zisigasira rwa rukundo ariko cyitwa determination kuki nahisemo nikore mu bantu bose mukobwa wose nzi kuki shanira ariyo mbona ukwiriye umutima wanjye kuki mu bana bose twiganye bakobwa kandi beza wenda no kumurusha sibyo ari we nagiye nkaba nti shanira okay urukundo rwanjye akaba ariyo nduha icyo kiyo determina uko kumva ngo navuze ijambo ryanjye ndarimubwira kubaha icyo kurutaho hari aho bizagera shanira wanjye akagira ikibazo bwa bwiza nakunze muri wawandi kobwa wose wenda kaba bwavaho bitewe na circonstance ibyo ahuye nabyo ariko ngomba gufata inshingano by'ubwanjye ku kirimo nahisemo ko nundi nahitamo nibyo byamubaho nkaba ndahagarara ku ijambo ntavuze mu bakobwa bose ntagomba gukunda nkakundamo we ni uko nyine ari wenyine ukwiriye ubuzima bwanjye ni mu livinga nkamureka ubuzima bwanjye barabwangiritse kuko niwe nanyije gushushanya n'ubuzima bwanjye niwe ugize ubuzima bwanjye niwe nimukuraho ndaba nibaze ndaba nihisha ubwanjye numve ko kumukunda ari njyewe ugize icyo kintu rero kwitwa determination ku bakobwa cyangwa ku bahungu bacyubahe navuga ku bakobwa ni byinshi ntabwo navuga byose ku bahungu rero bo ndabagira inama bareke kugira kurema kumekinga abakobwa materialiste gutuma baba materialiste wimenyereza ibintu byose ukimara kumudetinga ngo nawe utangiye ngo ngo se ngo ntaramuvugisha biragenda bite ubu se ntamugura ikintu biragenda bite ni byiza rwose ugomba kumwitaho mukeringe umwiteho ariko please we kumwita umushyira mu nshingano zawe hari nuko kuhunguze bakabye kwirarira akemera akajya gufata ideni kugira ngo ukunde umukobwa we akubwe neza please afite umuryango cyangwa afite ukuntu asanzwe abayeho uyirengagije ko kurya yari abubayeho ushatse kumuterura uramuteruye umuteretse nta ndwara agera mu rugo ubwo urambwira ibyo urimo n'umukora kuko wizeye neza ko uzagira urimo kujya uzagira urimo kujya koko umuntu mu muzagira nayo urebye mugize umugore watara yagerayo kandi yega niyo yabaye umugore nawe ugomba mugomba gusangira ubuzima bwose akumva ko byanga bikunda nyuranya ntago ari wowe suruse y'ibintu byose bibaho we basuruse y'urukundo ibindi byose bizana bahungu bagenzi banjye
rwose inshuti zacu bari umuntu abangi iki kintu mu kitwararike abakobwa mu bakunde munabahekeya ariko mugabanye kumenyereza ibintu mubone bibahenze bibagoye kino gihe mutsabashe gushobora imyaka yose y'ubuzima bwanyu eh ko muri kwipasa muremure bigize ikindi cyakabiri ku bahungu niba ugiye gutereta niba ugiye gushaka abakobwa mwe kuza murebe kategori mugenderamo ikirekanye ivuge wenda gutya mbabarire ntibagire ngo nuca abantu amazi niki hari umuntu ugiye gutereta ugasanga ari tumbagije cyane Ninaza mu kirere. Mumbabarire nyisobanure. Wene gishira kwa cyaza kugora abantu bakaba bagira ngo bivuze ukundi kuntu. Abantu bose turangana turi nabamwe. Ntibumve ko ari bumvuze ngo bari haye abandi bari rwa bari kibuze tubuya. Sibyo nshatse kuvuga. Ariko hari umuntu ugiye kukunda umuntu nako asanga kumwani ari ihanitse pe. Najya kumanuka zavuga. Hari treatment umuntu yabayemo mu mikurire ye. Kandi ntabwo nayo murenganyiriza. Bikamutera kwameza uyu munsi. Uko nakuze ko nabaye ko nerezwe nabo twabanye n'ibigaya nagendeyemo hari ko ou physique et non meze none kuntereta kwawe no kumuntu no kugira gute kameme bikwe kumacinga no kuntu meze uko bikose niko ntekereza ntabwo mvuze ngo we materialiste ngo nima ndi hasi n'umuhungu ngo ne gute tukomeye birashoboka rwose rukundo ariko nimba ugiye kwintroducinga we kwiteza ahantu aguteza ibikomere we kwiteza ahantu aguteza ibikomere araho we ashoboka yana gukunda ku mu pourcentage runaka ariko ibyo abaye mu bikanga banze witidiye na vironoma banzura ibihari aba abanyarwanda byabango niba ugiye kurambagiza umukobwa banzura amagize nyina hi banzura amagize nyina amenye ikintu abayeho niyo kuna yakuze amenye ikintu nyina banana donc famille yabo bayeho bate umwe nibwo ubuzima wa tukabuza ni wawe iyo umunyi bumacinga nawe nibwo going ahead kwati kabisa no twagenda ariko nawe kwihandika nibwo yihandika uzaba uhangayitse kobwa wabandi niyanzobe nitriya umukobwa wabandi nibyende gukenda gutya none ubaye kuri stress ntubashe kuba muri rwa rukundo rwawe ruri naturel ahubwo uzaba kuri pressure nubwo kuri pressure ntabwo uzabasha guhahira urugo bafite icyo nzana n'amazi kuko nashoboye kubona ntabwo yakira ashaka ji kandi ji ntabwo nibashe kugikora basha rero kujya muri kategori y'umuntu ubona uzabasha gutritinga bigakunda utazitera ibikomere gusanga nyumuhe n'ibibazo ariwe wabyishyizemo tugende mu buryo tubashe guhuza ndumva ni byinshi cyane twavuga byo kujya inama ariko ni ngari tuzayigarukaho n'ikindi gihe tuvuge n'ibindi tubyagure mu buryo bwose bushoboka tugerageje kuvuga ibyari ku mitima yacu kandi kambashimire mwese n'abantu mwese mwadukurikiye mushobora gutanga comments na kibazo pe mukatubwira na muko mubyumva kuri side y'abakobwa ndetse n'abahungu ariko ntasoza mvuga nanjye ngo urukundo ni rwo rw'ingenzi nyamuneka urukundo ni ingenzi ikindi kandi kirengejeho nimukajye mugendera mu bigari niba uri kumwe n'abasore bari ku rwego rw'ejo nawe ngo urashaka kujya hejuru niba ufite abafite abakobwa bakunda ngo birirwe basohotse ku mazi nawe ngo wange zahora mujyana ku mazi sibyo ibigare ni bibi ni bibi ni bibi mu byirinde niba ukunze umuntu mwubahe umwubahire uko ari umufate uko ari umuteteshe uko ari kandi mwumvikane muhuze sibyo nahura n'ikibazo umufashe umurwanire intambara ku buryo naha handi mushuti zawe uzajya uhora umurwanire intambara naho yaba atifashije ubona ko atageze ku bushobozi wegerageza kumurwanira intambara hatari umuvuga uvuga ati uko biri kose nahisemo nuba wahisemo ufata icyemezo uva kukujagarara ufata icyemezo bizagufasha mu buzima bwawe so imana ibahe umugisha rero mwakoze mutanze ibitekerezo byanyu nabyo byarushaho kuba byiza turusheho gukundana kandi turusheho kwera imbuto zikwiriye murakoze cyane